Ngeze iwanjye mu ijuru. Mwese murimo murarireba mama ado, reba igihembe. Mwese mumutunga ibiganza hano, reba hano ikiganza cyawe. Kuva uyu munsi iri hembe ndaryirukanye mu izina. Toka, subirayo wahembewe, subirayo wahembewe, subirayo wahembewe, subirayo, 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 subirayo. Reba imbere hariya, subirayo wahembewe. Mbega twakomera Yesu amashyi menshi! Kuva uyu munsi ndarikiye mu izina, mu izina, mu izina Rya Yesu. Mu izina Rya Yesu. Mu izina Rya Yesu. Olia mama tapo sheta, sohoka, sohoka wahembe, usubireyo. Komera Imana amashyi, ambara ishati yawe. Oya, haguruka utere haleluya! Haleluya, haleluya. Haguruka utere haleluya! Haleluya. Haleluya. Ni bande bazamuka bagatera haleluya? Haleluya. Kurinda Mana we. Zikurinda. Waraturinze. Zikurinda. Tate wagwaye ute mama? Mumpere microphone iyi ngo mbwira. Ntabwo mpaguruka. Byagenze gute? Byamanutse mu maguru no mu ntugu hose hose, biraza bikabandama, bikimuka, bikajya n'ahandi, no mu ntuza, mu ntege hose, ntabwo mpaguruka. Ubu ntabwo ujya uhaguruka ngo ugende? Ntabwo ngenda. Ntabwo ugenda? Ntabwo nahagarara nkanga ngo mpaguruke cyangwa ngo mbe nakunama. Oh. Vuga ngo ngiye gukira. Mu maboko do. Amaboko ati dore. Ntabwo zibumba n'izi ntoki. Ayi, wizeye ko ugiye gukira tate? Ni uko umeze, nta kundi. Waturutse he ngo mbwira? Eh? Waturutse? Eh, Waturutse he? Naturutse ntuza mu Gakenke. Nk'urushashe. Ku murenge wa Ngo usengere ukire? Eh, nibyo ndashaka. Nibyo ushaka? Ngo mpe ibiganza byawe. Mu izina rya Yesu, aya maguru yawe nshyizemo imbaraga. Ngo ambara utu dukweto twawe tate, haguruka, ngwino. Yesu agiye kuguteramo akabaraga. Humura, uyu munsi urigenza. Ambara nako ngako. Amagufa yawe nyateyemo imitsi ikomeye. Ngwino, Imana iguhaye imbaraga. Ngwino kandagira, ngwino. Ugomba kuba muzima ugakira mu izina. Oh, mbega tate, ngwino. Oh. Tangira weme, hagarara wemye tate, hagarara wemye, hagarara wemye. Imana iragukijije. Oriya mama telebosi ya matarabo, uyu munsi ugiye gukira, eh? Isingizwe munsi no mu ijuru. Ndwaye iminsi, imyaka 20 ni myinshi. Ntabwo ujya wunama? Ntabwo nka hasi ntabwo nahaguruka. Oh, ngaho nama gatoya. Shiya mama telabo siya mama. Ngo haguruka, haguruka, Imana iri kugukiza. Ongera wuname turebe, ongera uzamuke none. Ngo ongera wuname, Yesu abikore. Oriya mama talabos eriya mama ta ziyabo. Mana nkorera, dushimiza imitsi mizima muri uyu mubyeyi. Guhera uyu munsi natuye gukira kuri we. Imbaraga z'Imana zikubeho, Imana igukureho ubu bugwayi mu izina rya Yesu, amen. Ngo icara hano, hereza uwo muntu ikiganza, umubwire ngo Imana igiye kugutabara nonaha. Yego. Mana wadutabaraga mu minsi ya kera, na none uzaturengera tugeze ku butabera. Nanone uzaturengerewe tugeze no imisozi itararemwa, isi itarabumbwa, uhereye kera kose Uko wahoze. Uhereye kera kose. Uko wahoze. Kera wadutabara mu minsi ya kera, nanone uzaturengera tugeze nanone uzaturengere Mana, tugeze imisozi itarare, isi itarabumba, uhereye kera urugo wawe, uhereye kera ayimama satalabosi amamatebo imyaka 1000 Mana ni myinshi kuri twe. Kuri wowe, kuri. Imana irambwiye ngo mbwire buri muntu wese uri hano, igiye kugukuraho umurozi ukumazeho imyaka myinshi. Yego. Igiye na topesti kala icara ahangaha. Mbega Yesu arakora! Abamwemera tumuhereze icyubahiro Kristo wacu. Mbwira uwo muntu muri kumwe ngo Imana igiye kugukorera ikintu gihambaye. Haleluya! Umwikirize, nta dayimoni afite. Mbwira uwo muntu muri kumwe ngo Imana yanze agasuzuguro k'abanyamahanga, Imana yanze agasuzuguro k'abapagani, Imana yanze agasuzuguro k'abagusebya, Imana yanze agasuzuguro. Mbega twatera haleluya! Eliya mama tarabosi yama Eliya kata yamasete. Mwiyicarire. Hallelujah. Imana yanze agasuzuguro k'abanyamahanga ku buzima bwabo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuzamurire Imana icyubahiro. Mama, mbonye Imana igutabaye vuba vuba. Uku kwezi kwa 7 n'ukwa 8 ni ukwezi Imana ifunguye ubucuruzi bukomeye mu biganza byawe. Haleluya. Byitegure kandi birabaye. Ngira uwo muntu muri ngo ugiye kuvana hano ubutwari, nta murozi uzongera kugushobora. Yicarire, nta murozi. Hari umuntu watwikaga amakara, amaze gutwika amakara ishyamba rirafatwa ryose. Azamura ikiganza, wino hano heri y'amata. Ariko Mana urareba, simbuka ihute nk'umusirikare. Watera haleluya. Haleluya. Waturutse he? Fata microphone. Turutse Gicumbi. Mbonye abadayimoni baguteza inyatsi, bamaze kuguteza inyatsi mbona usigaranye agahinda ubabaye. Ibyo mvuga urabizi? Uko bimeze. Umunsi w'ejo ni umunsi wakubereye mubi, uragusharirira. Cyane. Selatalaboniya satelebo. Byagenze ute ko mbonye ishyamba rinini rigurumana kandi mbona ufite agahinda n'amarira, mbona abantu bose bagushungereye? Ihangane umbwire, ihangane wirira, gerageza umbwire. Ishyamba ryarahiye nk'abantu amashyamba 5 y'abantu batandukanye yose ahira rimwe nka hegitari nk'eshatu. Hegitari nk'eshatu. Yego. Byagenze gute? Bashyize umuriro mu cyokezo, bashyize umuriro mu cyokezo, umuriro uramanuka ufata ibikori. Bamaze gutaha, urugo rurashya n'ibikori biri impande birashya, bifata umusozi wose. Fata telefone yawe, fata telefone yawe. Oriya mama tarabosiyama, turi mu gikorwa cya prophétique. Wowe n'uwo muntu mwegeranye, mufata agaselfie, umubwire ngo iyi foto uri kundebamo, ejo Imana izahindura amateka. Ubwo buzima kurebaho, Imana izahindura amateka. Akureba uyu munsi bizaba urwibutso ko Imana ariyo yabihinduye. Handara boniya santore bosike, mufata agaselfie, Imana izabihindura. Ntabwo uzaguma muri ubwo buzima urirabuye. Ejo mu gitondo Imana izahindura ubuzima bwawe. Ubayeho nabi, ejo Imana izahindura ubuzima bwawe. Mbega watera haleluya! Reka mbabwire. Yego. Imana irambiwe agasuzuguro k'abapagani ku buzima bwawe. Izina rya Yesu. Imana irambiwe agasuzuguro k'abarozi ku buzima bwawe. Yego. Imana irambiwe agasuzuguro k'ibyo bikugenda muri ayo mavi, ibyo bikugenda muri uwo mugongo. Yego. Uyu munsi birashyirwaho iherezo. Mbabarira umubwire ngo ubuzima ubayemo burarambiranye mu maso y'Imana. Ubuzima ubayemo, Yego. guhora ubabaye, ukirirwa mu bukode, wimuka wimuka, ugacuruza ugahomba, ukaba uriho udafite akazi, ibyo bintu Imana yabihaze mu buzima bwawe. Yego. Niba barakuzirikiye Tanzania, turagukura Tanzania turi hano. Niba barakuzirikiye mu majyaruguru, turakuziturayo turi hano. Niba barakuzirikiye Uganda, turakuzirikirayo turi hari. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi, tuzakandagira inzoka. Ngo batwaye ifoto yawe, nibaze batware na rubumu. Imana yakiri hejuru y'imbaraga z'abapfumu n'abarozi.